Uretse wumva ano magambo witonze, sibyo? Aya ngaya ni amagambo ya Miki ubwe, nimba ari Miki mbe na Niki ntumbaze. Aya ni amagambo ubwe yivugiraga abwira Regis. Umva ukuntu abantu badushyira mu mitego rimwe na rimwe bakaturoha. Aya ni amagambo ya Miki ubwe yivugiye. Ntabwo nzi ikintu navuga. Ije wampinduye ubuzima we ku buryo utatekereza ngo unatekereze ko ari byo. Muri make wambaye hafi aho byari bigoye, aho nta nshuti, nta ki, unyubakira ubuzima. Aka kanya uko biri, ubuzima bwanjye bufite formule. Wankundiye umwana, birananshimishije kuba umutekerezaho. Ibyo nyine wese wamenya gutyo ko nkunda umwana, ntakina ibintu by'abana. Mbanze ngusiga utu. Ejo ndagukubita pe, mbabarira. Ku munsi umwana asaba kurwana kuri Uri kumva, njye ndagushimiye ko waje mu buzima bwanjye. Imana iguhe umugisha. Ni amahirwe akomeye njye kuba ngufite, ni n'umugisha. Ni ukuvuga ngo ejo havuyeho Benda, hagezeho Regis. Kamubaza akantu gatonya, sibyo? Babona abantu n'abasitari koko turabyemera, barakomeye hano cyane kuri ino mihanda, ariko hari ibintu bakora mu ibanga bagashaka kwitwinzamo mu mbaraga. Reka nkubaze, then ndabaza wowe umufana, wowe uzi ukuntu DJ Benda yageze ahura n'uriya mukobwa? Uriya mukobwa, uzi ukuntu Regis yahuye n'uyu mukobwa? Ibi bintu kuki muri kubyinjiramo cyane? Manza umenye ko ni iyihe mpamvu iri kubashwanisha. Ntabwo mumenya ko umuntu akwise umugore kubera ko ufite umwana yaciye nk'amabere. Of course nanjye nyita umugabo. Nibyo ndabyumva tu, nk'umuntu wararakaye ashobora kuba yaravuze mu mvugo itari nziza, mu magambo nyandagazi, ariko muraziranye bihagije, ntabwo tugomba kubyinjiramo. Mu minsi ishize, nta n'ukwezi guciyemo, mwumvaga hano hanze inkuru ya DJ Benda, sibyo? Ibi bintu bimaze gufata urundi rwego. Ntabwo nzi impamvu bino bintu muri kuruha urwego rwo hejuru. Abantu bagushwana bakaza natwe bakadushwanisha, sibyo? Bakadushwanisha n'abantu bacu. Ni ukuvuga ngo nimba njye nawe tujyanye ikibazo, ni ngombwa ngo ugende imbere ya kamera untanye ku bafana? Ibintu twabikoze mu ibanga rikomeye cyane, nta wundi muntu wari ubizi. Ese njye mbijemo nti uriya bijemo ati? Then mwumvishe ukuntu video yatangiye, ni Miki yarimo arashimira DJ, then yarimo arashimira Regis, avuga ati warakoze, waragize, ariko anamushyize hanze ngo uri umugome. Then amagambo nyine ubona ko atarimo umubano. None twe abafana hari tutajya dushyira, tutajya tureba, twitaho. Abafana tureba, twumva inkuru y'ako kanya, tukayikontorora, tukayishaka ko nyine kuyinjiramo cyane ngo tuyisesengure, ariko ntabwo tumenya impamvu y'ibintu. Ese we ari we bibayeho, ejo uraje wumve umunyacyubahiro wacu tuzi twese twubaha, Killaman, nawe avuge ngo umugore bashwanye, ejo bundi basezeranye, abishyire ku muhanda, umugore we nawe atafata kamera, nawe ajye TikTok. Ubu TikTok noneho isigaye yaraho isimbuye ama channel n'ama YouTube channel. TikTok nicyo kintu kirimo kirahuza abantu vuba cyane. Abantu barakoreraho ibintu bigahita bisakara mu minota mikeya cyane. Ese we Miki, nimba yaragufashije mukamushwanya, nta kuntu abikora mu ibanga? Nibuka kubwira umuntu w'umuntu wita Regis ngo Regis, nimba uzi ko uri umuntu w'umugabo, kandi uri umuntu w'umugabo nibyo, turanakubaha, turanagukunda, ibikorwa byawe rwose turabishima, ariko ntabwo wagakwiye gufata umuntu ngo umubwire ngo mama warafunze. Ntumva yego wenda ko kubyara bagashyiramo, kuko umuntu wabyaye nyine aba yarabyaye kandi nta kindi kintu wakora, ariko ibintu byo kuvuga ngo mama warafunzwe ni ikintu bita gutoteza umuntu, gutoteza ubwonko bw'umuntu. Sinzi nimba wowe hari umuntu wigeze agutoteza mu buzima bwawe ngo mve ukuntu bimera, ariko manu ntabwo twakira ibintu kimwe. Regis, sibyo? Ejo nawe ndaje nkugarukeho. Hari ibintu ushobora kuba waravuze bitari byiza, ndaje nkugarukeho, Regis. Sinjya ndyana abiri, sindya usenda. Hano hanze murimo muratuma abantu imitima y'abantu ijagarara, natwe tukamukoma mu mashyi, bashwanye tukanabifiringa of course. Ese we ejo urwaye rwasenyuka. Uru ni urwa Miki na Regis, ntabwo rwakabanye. Wowe murabanye, ejo ntirwasenyuka, ejo uzajya mu rukundo nawe. Ese nawe uzabigenza gutya? Ibintu kamera yazanye, umuntu ararecordinga, akaza agashyira kuri social media, natwe tukagenda tukalikinga, tugatera commentaire iseseza, abantu nabo bakayuriraho. Isinjya ry'urusenda sinkwana abiri. Ino video ndabyeka ino video mwumvisha ibintu biyirimo, sibyo? Iyi video mwumvisha ibintu biyirimo. Nimba ino video wumvisha ibintu biyirimo, yisesengure witonze, wumve ngo wagwane, eh? Sesengura ino video witonze, wumve ngo wagwane. Make sure ko wakoze subscribe kuri channel yanjye, ko njyewe ibintu ngiye kujya mbivugaho buri munsi. Make sure ko wakoze subscribe. Regis yamubwiye akantu, yaramubwiye akantu. Njye nabyo ino video maze iminsi ndimo ndazumva, nizo maze iminsi ndi kwitaho mbere yo kwita kuri ano magambo yabo bari gushwanashwana. Njye maze iminsi ndi kwita kuri video zabo. Regis yamubwiye ati: "Nimba ngukundira umwana, nanjye kankina iby'abana." Ahubwo arimo aramusiga zino keke. Sinzi nimba mwakumvishe mwebwe. Yamubwiye ati: "Mbere yuko nimba ngukundira umwana, kamaze nkina iby'abana." Iyi ni BDN yamukoresheje, sinzi niba ari ku mafaranga ye. Noneho mbere yuko dukomeza, reka twumve natwe amagambo ya Regis, sibyo? Reka twumve n'amagambo ya Regis, tutaza turyama iruhande rumwe tukarubogamira. Reka twumve amagambo ya Regis yivugiye we ubwe, nawe twumve ese bapfuye iki. Then Regis bavuga ko hari n'akantu gatonya. Reka twumve. Bwa mbere, Wagwana. Nitwa Regis, niyo mazina yanjye nkoresha mu kazi. Nagiranye ikibazo na Miki nk'uko mwabibonye, ariko ndagira ngo ngire ikintu mbivugaho ku bantu batabisobanukiwe bisobanukirwe. Habayeho ikibazo, murabizi, abantu bakundana bashobora kugirana ikibazo, nta zibana zidakomanya amahembe. Ariko kuri side yanjye nta kintu nigeze mbivugaho, kubera ko mu busanzwe ntago nkunze kuza gusubiza cyangwa kugira ikintu mvuga mu itangazamakuru. Ya aka kanya ndi hano kugira ngo byose mbishyireho umucyo mbere y'ibindi bintu byose. So Miki twarakundanye igihe kirenga amezi 6 kuzamura. Iyo ni ibihe byiza twagiranye, ariko n'ibibi murabizi ntabwo bijya bibura. Nta muntu ushobora gukomeza yishimye cyangwa gukomeza ababaye. Ibihe byiza biraza, n'ibibi bikaza. So Miki rero twarakundanye, ariko dukundana twarabanje kumenyana. Twamenyaniye ku Gisenyi, tugaruka i Kigali, tuba inshuti. Nyuma y'ibindi bintu byose tubona turi guhuza, haba ku myitwarire ye, imico, uburyo yita ku bintu. Yari umubyeyi nk'uko abivuga, niko byari biri. Yari afite umwana wacu. Yari uwanjye ko namwitagaho, nawe akaba uwe ko amwitaho, kandi yanamubyaye mu nda yiwe. So yego nibyo, namumenye afite umwana, yaramwonsaga w'amezi 3. Turakomezanya. Namukunze kuko afite umutima mwiza, mukundira buri kintu cyose yari afite, haba umwana we, umwana wanjye, umwana wacu hagati yacu, haba imico n'imyifatire, byose byaranyuze, mba interested. So tujya kuri date, turakundana. Nyuma tuza noneho kujya duhurira no mu kazi, ahantu hose dukora tukahahurira, tugakinana. Twagiranye ibihe byiza nk'uko n'abandi bose babigirana, ariko aka kanya twagiranye ibihe bibi nk'uko mwabibonye, ari nabyo ndi buze gupointingaho cyane. So igihe cyarageze rero, Miki biba ngombwa yuko papa w'umwana agaruka mu Rwanda, ntabwo ariho yabaga. Ubwo Miki ansaba ko turekera, turarekera, ariko nyuma baza kugirana ikibazo. Ngayo nguko rero, wabyumvishe ibya Regis, sibyo? Uburyo bamenyanye, uburyo bakundanye, urumva. Yavuze uburyo bamenyanye, ntabwo yigeze avuga uburyo bakundanye. Uretse umve kano kantu witonze. Uburyo bamenyanye mwabyumvishe, ariko ntabwo muzi uburyo bakundanye, eh? Bahuriye i Gisenyi, barakomeza turakomerana mu kazi, ariko ntabwo bavuze ngo twakundanye gutya. Nyuma haje umugabo avuye hanze, nyiri se w'umwana, ariko ntabwo. Ese we, kuki mushaka kwinjira mu buzima bw'abantu, namwe mukabyegeza imitima cyane? Ntabwo mwumva ko nuko ari agakino? Oh, so ngaha reka njye ku ruhande rwa Regis uyu munsi, ejo nzaza kurwa ninde, uriya mukobwa Miki Niki ya, nzaza ku ruhande rwe. None nitumara kumva impande zombi, nzahita mbabwira ngo uyu niwe ufite ikosa. Urumva, ndavuga ngo uyu niwe ufite ikosa. Regis we nta kosa afite kano kanya. Impamvu Regis nta kosa afite ni ukubera ko wenda Regis si nk'umuntu uzi ukuntu abantu duteye, tugira amagambo atari meza, sibyo? Rimwe na rimwe, ariko ntitumenya abo tuyabwira. Regis ashobora kuba yaravuze yuko ari umugore cyangwa se ari umubyeyi, azi yuko ari blague, sibyo? Ese waba uzi impamvu cyangwa se intandaro yo kuvuga ngo mama wawe arafunze? Muzi ibintu byateye byitwa prank? Then sinzi niba mujya mwumva amaprank hano hanze. Amaprank nta muntu utayumva. Zino prank nizo ziri gutuma abantu barimo barasenyanirana. Urumva, bashobora kuba barakinnye prank, noneho agahita avuga ati: "Mama wawe nafunze." Muri prank, Miki nk'umuntu nyine ufite emotion agahita birakariramo. Ese we, waretse kwegeza ibintu umutima, sibyo? Ukabanza ukumva impande zombi nk'umufana, kuko uri umufana, ntabwo uri umushinjacyaha, ntabwo uri n'umucamanza. Warangiza ukavuga ngo Regis ni umugome, Miki ni iki, watutse abantu abandi wabamaze, utari umugome ni indaya, utari indaya ni iki? Ese we, ninde waba wateye umutima mubi? Regis yego singushyigikiye, urumva, nawe Miki singushyigikiye, gusa mwicare mwitekerezeho mwembi, mureke ibintu mwapfuye mwakwiye kuba mubipfa. Regis yavuze akantu ati: "Nta zintu zibona zitakomanya amahembe." Kano kantu mwamwumvishe, wakwiye kubicara ukabitekerezaho. Imana zibana zitakomanya amahembe, urinjira mu buzima bw'umuntu kubera iki? Ejo basubirana byagenda ute? Ngaho mva n'iyi video ikurikiye, ngaho nyereka muri izi video, sibyo? Uko warebye, ari iyabanje ari n'iyisoje, nyereka urwango rurimo. Ahubwo baba bararyanye, baratatamuranye, mugani wa Bulldog. Numva bamara gutatamurana, umwe yahaga undi ati: "Dutane hanze." Why? Rafo.